ngushyira ababyeyi bawe basobanurira impamvu bo wanyuma unjyana kerega niba uri bunjyane ku gitogotogo cyangwa uri bunjyane kwa nyoko cyavugaga gutanga ingero z'ibisuke noneho ugiye kumusubiriza umusubiriza ngo raka ikivu raka ikivu rero ngiye naringeza aho ngiye gutaha sibyo kanikatire ubwo tuzabona natwongeye abana bashubiye ku ishuri akundi ndebera abana turi kwigisha muri iyi minsi uziko wagira ngo neza babatemye mu mutwe ubwonko babutabururamo kubutabururamo reba nk'ubu ninjye wigishaga sikira ariko igihembwe cyose amanota menshi abonye narindwe umva wana aho uzigisha ubishaka utabishaka bireke kamana ndabona ni matrisage ngizimana mbasanza ntago muragera mu rugo se ntabwo turagerayo kuko hari akantu twari turimo turigaho ku bijyanye n'uburezi bw'abana bacu mbega niyo mpamvu dusanze tukiri hano ibyo ni byiza rwose gusa icyo mwigaho mwiga ku kibazo cy'umwana gasikire nta kuntu mu gihembwe cyose atazana n'amanota 10 ariko se deregitiri ngire ni kare nyumwigisha kuko hari icyo ntakoze kuko umva pe nta wakuveba icy'ingenzi niba abantu bahaye note bakandika gasikire akanga kuzandika akabona zero nta mpamvu niyaba yabivye ajya isarura none twagira gute nta kuntu gasikire mu bihembwe byose rwose atazana n'amanota 10 pe nicyo gituma nange ubu ngo ngiye kureba ababyeyi ba gasikire mbaganirize menye ikibazo gasikire afite uziko ntamenye n'igihe yagendeye ubwo rero wiri utegereje ku ishuri ngo gasikire ngo arahaguma reka reka ubu mukanya duciyeho ari kumwe n'akagakobwa kiga P5 uti bari bameze bate yaragafashe mu kwaha ari kugenda gakanda kuduhumetsa ugize uti anyuzeho nizere ko atari buntange mu rugo iwabo ibya saa sita arabirya turi kumwe are you sure Emmanuel ariko mu rubanda murashya na direkiteri yaraje yirukana atamaze kabiri nawe togota uzagera aho wirukana sha kana nigendere njyewe gerageza koko ninde wabaye wanyuma ni gasikire ninde wazanye amanota make ni gasikire ariko uziko buriya no kwisi yose ugiye kuzaba wanyuma imvirideo ngo ni directrice nase niba munyirisha ibyo nashaka mbizire wowe kere wacu batwigiraga kumasha gukina biye twivuruguta mu byondo gusimbuka urukiramende kandi mwega murekunga ngo gushaka ingero z'ibisukika nkundi bisukika ni ibiki ngiye kunabizi ntago uzi gushaka ingero z'ibisukika okay none uyu munsi ndabishakira kuri so nishakire kuri nyoko mpaka banyeretse amawa mwaka nguha aho yashyira cyangwa nibunana yakora aho mwaka nawe uzayikurane na nyoko na nyogokuru ngo kubimbwira aha ngaha ari ukubonye nifunze icyana no kudutera icyugazo genda agasiki wajya ugenze make uzi ko uyu nguyu uri kubwira directrice wacu uzi ko bwacye dutumye ababyeyi badutuma ababyeyi none se hari urugamba baguyeho tuzabazana umva gasiki kuba uwanyuma no kuzana amanota make ni ugutesha agaciro ikigo cyacu ubu ngiye kukujyana ngo ushyire ababyeyi bawe basobanurire impamvu bo wanyuma unjyana kerega niba uri bunjyane ku gitogotogo cyangwa uri bunjyane kwa nyoko uburyo bwose wanyemeragaho ngo ubu wa mbere kandi ari nawe ukoropa ishuri kankureka nigende turabitiri turabibintu umuhore urenjura kuwukubita no kujanjura icyo gitwe ngo nkubita gakubitwa neza cyangwa kikoreye amabuno ya nyogokuru gasiki niyo hahandi ndakujyana ngwino Oh my God! Are you sure, Emmanuel?
directeur nimbura umunjana wambara ukanjana neza abana bari kubona uri kujana nkurura nk'umutimbwe bari kwibaza iki koko hamba bazinguha ni gute umuntu wo munyeshuri nkawe atarenza amanota 10 mu gihembwe cyose ubwo yaba ari myigishirize nyine ndabizi ko nakushije ariko ubuta zimenjira makawungu ndabizi ko nakura neza ariko nyine kugenda dufatanye tumeze nk'abakunda uzukuru kunjana nk'igisambo ko dufatana gakundwa habi muri se wutaniye n'igisambo kwara tujyana vuba Kumbone iki kimere kigiye kuneza karitse yose kanyicumuke. Ubu kandi kizingo kirancitse wabo simpaze. Kangende. Uretse kandi ndagitangayo. Urapfundikira supfundikira iki? Aya aya aya. Akubwenge bwawe nka yebona bwahoneye mu masorori no mu materemose. Umva, pfundura ahubwo turiye. Numundi wamariye umwuka. Ngiye fokeza ana ni mwana, ngiye fite n'ikirushi. Banifitiye na rushi mba nahizanye. Mugore uteje imbere Ikindi utanga uburere buteye imbere Narisobanukiwe ikirezi TV nimwe banje Wowe utarabimenya kurasa mbuswe buni mama we Baguha firme zirenze Nanda si kirurenze Kuri management henze Nze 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 Uza directory Ngizere kukuri kuri Nuko ibagirwa gahunda yakuzanye hanga What? Gusanya kazi guteka? Aha nyo Hayo bani mpamvu ubwenge bwawe Ndafura ngo cyane mu bitoki no mu bijumba Ntabwo mwateka gutya ngo uzamenye ubwenge Hey Jesus Christ Kasiki Noneho rero wampamagarira nyoko akaza tukavugana Ndiho ndihuta Mwende nkagenda. Mama amagara yarari kugaburira imwe. Bega! Mama, unari umuntu uri kugushaka ari akwirembo. Uwo muntu nshaka se ninde mwana wa? Uno nyine uramwirembo. Hey! Are you sure, Emmanuel? Nyine mama, uyu ni directrice w'ikigo cyacu. Wakoze iki se mwana wa? Ko baje bagushoreye ubwo ni amahoro. Ni kwa mubyeyi uwe. Ni wowe mama wagasikire. Eh nabuze impamvu umwana wawe ubuwanyuma mu ishuri akabuwanyuma mu gihugu cyose. None agiye no kubuwanyuma mu isi yose. Niko biri gupfira hehe. Nta kuntu yabuwanyuma n'amahomu waka yose mwamuhaye narayamusubirije. Warayamufashije koko. Niko. Ikibazo cy'ambere cyavugaga gutanga ingero z'ibisukika. Noneho ugiye kumusubiriza. Cyae. Umusubiriza ngo raki kivu. Raki kivu. Iri mu ngero ibisukika koko kivu nyine ko nasubije aho ndabisambaza wagirango subize iki nyine ibyo tubireke nawe ushobora kuba utarakase mu ishuri ahubwo wararikandagiyemo ariko ubundi reka nze nkubase kanze mbereke hano hari ibibazo niko 11 uvanyamo 11 hasigara kangahe ubwo se si mifuka ibiri y'ibishimbo ibyawe nabyumvise nawe se gasiki wowe ni kangahera Nyine, hasigara bya bijumba n'ibitoki n'ibishimo maze kurya kandi kubibona bya byatuvunye. Utambwira ko bya byo nari nisigarije ari ubiri. Atabirya, ubuse ni gute wabura no kubona minerivare, ukagira ko no kugaburira abantu bose bicugo. Niba biteka se. Tuza gasigi bira bitabo n'amajiri ndaje mbi mwaka.